Guys, today nkaba ngiye kubereka strategy wakoresha kugira ngo urye Aviator Protector, uburyo nyine wayibara, uburyo wayibara. Dore ngiyi Aviator, uraza uyijyeho. Utiriwe rwose ukoresha Aviator Protector nk'uko ubona nyine babikora, Aviator Protector ngiki, oya, wowe ugiye kubikora ubwawe utiriwe usaba Aviator Protector. Urabona hano bwa mbere yatanze igikubo, ibi bikubo muba mubibona. Dore nk'ubu iyi game nanone irabarya, reba bino bikubo, ibi byose yagiye itanga. Aha turaza twikandire hariya, dore si ibyo nababwiraga, ni irabarya, irabaha game ya gatatu. Urabona aha ngaha hameze nabi, zino kabiri zahoze zizamo, urabona harimo amakabiri menshi, kabiri zabaye nyinshi. Dore buno ino game niyo agiye kubaha, kuko urabona agiye abarya game eshatu akabaha imwe cyangwa akabaha ebyiri, ntiwamenya dukurikije uburyo hano byagiye bimera. Nk'iyi ngiyi rwose ni ihame, iragera muri kabiri cyangwa n'aharenge. Ya kambetinge, dore n'iyi ngiyi iri bwaze kugera muri kabiri. Uraje urebe rwose bino bintu birakora guys, iyo game iragera muri kabiri ndabizi. Kangere nyekure kugira ngo nze kubona uburyo mbereka n'izindi. So urabibona rero uburyo wagiye urubara Aviator. Dore nk'ubu ino game iri bwaze kuyitanga ikiro n'ibice 15. So dore nk'iyi ngiyi nanone iragera muri kabiri guys, mwitonde kandi murebe munakurikire. Urabona aha ngaha nyine ubu ameze nabi, nibyo bavanga ameze nabi, nibyo nababwira ngo hano ameze nabi guys. Noneho ikintu tugiye gukora, tugiye kureba ikintu cya mbere uzajya ureba kugira ngo urye Aviator. Nuwihutisha ino video birakureba. Ikintu cya mbere uzajya ukora, uzajya ubanza uza urebe hano umuntu wabetinze amafaranga menshi. Burya umuntu wabetinze amafaranga menshi aba afite icyo yizeye, siko? Aha wabetinze arakuyeho, uyu wabetinze ubu ngubu ngubu hano barabarya, urabona ahise we yikuriraho. Ujye ukurikira umuntu wabetinze. None reka tujye muri top up, top up. Urabona aha ngaha ni umunyarwanda yariye, yakinye rawundi igera muri 2.685. Dore ngibi, dore ngibi. Dore bagiye bayarya n'abariye umunsi katushyira batsinze uno munsi. Yariye 3,100,000 angahe yashetse 82,000 akagera muri mirongo. Ni abatsinze uno munsi. Urabibona ko nta marawundi yazagiye itanga cyane, nta marawundi yatanze, yaratanze rawundi igera mu 2,200 angahe mu kwezi. Katujye mu kwezi yashoye 100,000, rya 55,000,000. Guys, nurabona yuko noneho ibyo nababwiraga, urabona ko hano noneho atangiye kugera mu bikubo. Reka tuze dushyire amafaranga mu kanya turye turebe. Guys, urabona ko zino game nyine zose ubu ngiye kubetinga 21,000 hasi ahandi 50,000 kugira ngo mubone ko ibintu bikunda. Turabanza dutegereze ko ari n'amafaranga menshi, ntabwo wahita upfa kuyashora gutyo. Guys, turabanza turebe ko ari n'amafaranga menshi, ntabwo wahita upfa kuyashora. Urabona ko ageze muri kane, urabona ni ibikubo byiza. Noneho aha ngaha dushatse ubu ngubu wahita ubetinga, ariko njyewe kubera nashyize amafaranga menshi ngomba kubanza nkareka nkatuza nkaza kuyashyiraho. Urabona ko yari kutandya, nta n'ibyo naberekaga. Urabona ko yari kutandya, yari agiye kutanutsa. Ugomba kubanza ukitonda. Dore nk'iyi no game ashobora kujyana muri kabiri, ariko njyewe iyi ngiyi ntabwo nayikina. Urabona ko birimo birazamuka neza na. Urabona ko kabiri bigezemo, iragenda, iyi ntabwo irenga muri gatanu to. Guys, dore ngibyo nababwira ngo ntabwo yarenga muri gatanu tu. Urabona yuko rero ahangaha ushobora gushyiraho nta mpungenge, ahangaha ushobora gushyiraho nta mpungenge, n'iyi ngiyi iragera muri kabiri, ibyo kabiri cyangwa gatatu mo aho ngaho.